mumpanga. Uzajya watandukanye ute none? Biroroshye cyane. Baravuze ngo ni inyana ngo imenyeranye na mu mwijima. Niyo naba nk'abakaba ariko nasobanukirwa. Dina umbere umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Tuyisenge Claudine maze kumva icyo amategeko ategeka abashakanye n'agahato abashyingiranywe n'agahato nemeye n'agahato. Aba bavandimwe barakubajije ngo unejejwe n'ikintu iki kikuri ku mutima? Mwegereza mikoro rwose. Ngo niki kikuri ku mutima? Ndanezerewe cyane. Nejejwe n'uyu munsi Imana yaduhaye. Murakoze. Twatishime Claudette. Nanjye nejejwe no kuba muri uyu mwanya. Nejejwe n'intambwe Imana iteje umuvandimwe wawe. Umugabo ntiyifuze ko umugabo ugira uburenganzira ariko bagakundana bakumva bagomba kubana. Icyo gihe rero mama ufite inshingano zo gufata neza urugo rwanyu. Icyo kirumvikanye neza? Mama ufite inshingano zo gufata neza urugo rwanyu, abana banyu bakabaho neza. Ingero iyo muri mu buko iyo mukodesha inzu mubamo inzu yishyurwa miliyoni, umugore yishyura 1,500,000, umugabo akishyura 500,000. Iyo abana barwaye bakabafatira miliyoni 2 kwa muganga, umugore yishyura 1,000,000, umugabo akishyura 1,000,000. Kuko nta mutungo muba mwaravanze. Muba mufite inshingano yo gufata neza urugo rwanyu ariko no kurubeshaho. Muba mufite inshingano zo kurutunga ariko muba mubona abana nk'umugabo n'umugore. Muranyumva neza? Gusa iyo umwe ashobora kuba yahombye ashobora kubwira umugabo we ati monepu nyunganira ngenda atanga yangaya iryo renga yoborarizamo. Twagira ngo tubabaze muri uburyo butatu uburyo mwahisemo muzacunga umutungo wanyu ni ubuhe? Ntongere kubibutse hari amasezerano y'ivangamutungo rusange aho umugabo n'umugore bagira uburenganzira bungana ku mutungo wabo wose. Hari amasezerano y'ivangamutungo muhahano. Aya masezerano y'ivangamutungo muhahano umugabo n'umugore bagira uburenganzira ku mutungo bahere kuri wa wundi bazanye kishingirwa. Uwo bazunguka babana n'impano muzahabwa mugiraho uburenganzira bungana. Uburyo bwa gatatu ni amasezerano y'ivanguramutungo rusange aho muba mufite inshingano zo gufata neza urugo rwanyu no kubana nk'umugabo n'umugore no kuzuza inshingano z'urugo ariko buri wese afite uburenganzira ku mutungo w'ibwite no kuwucunga neza. Reka nongera kuwucunga neza.
hari umuntu uri kudusakuriza kuri telefone aha ni mu rukiko alors twagira ngo tubaze naho ndereye André uburyo wahisemo mwahisemo bwo gucunga umutungo wanyu muri ubutatu n'ubuhe n'amasezerano yivanga mutungo rusange Madame Tuyisenge Claudine uburyo mwahisemo muzacunga umutungo wanyu n'ubuhe amasezerano yivanga mutungo rusange muneza amashitashini tugana ku musozo itegeko ritubwira ko ishingirwa riseswa n'ibintu bibiri itegeko riseswa n'urupfu rw'umwe mu bashakanye rikongera rigaseswa n'ubutane iyo umugabo yapfushije umugore cyangwa umugore yapfushije umugabo ya amasezerano mwagiranye ntabwo bakiriho uwapfakaye aba afite uburenganzira bwo gushaka undi mugore cyangwa undi mugabo kuko amasezerano ya mbere aba yasheshwe na rwa rupfu rw'umwe mu bashakanye ni impamvu ya kabiri isesa y'amasezerano yishingirwa ni gatanya ni divorce iyo umugabo n'umugore bananiwe kubaka bananiwe kubana victim cyangwa la partie lese cyangwa urengana ashobora kujya mu rukiko agasaba ubutane bakabubaha iyo urukiko rwabahaye ubutane imyanzuro y'urukiko yatewe kashe mpuruza muza mu bitabo ugira ngo amerere kwa état civil akabandukura mu bitabo icyo gihe mwemba mufite uburenganzira bwo kongera kwiremare bwo kongera gushaka kuko amasezerano mwamwaragiranye aba yarasheshwe na gatanya siko bimeze ngibyo ibintu biri bisesa amasezerano y'ishingiro ndababwira zimwe mu mpamvu zishobora gutuma mujya mu rukiko mu gatandukana ndazibabwira kugira ngo muzazirinde muranyiba neza ndazibabwira kugira ngo muzazirinde sinzi ikintu cyateye nabonye ejo bundi umuntu aza atuzanira imyanzuro y'urukiko iteye ukaje mpuruza adusaba ko tumwandi kuza mu bitabo ugira ngo amimirire yarasezeranye ejo bundi mu gihumbi kimwe magana cye muri 2019 sezeranye 2019 tayari baratandukanye niyo mpamvu tugomba gufata n'umwanya kubigisha kugira ngo wa mugani ujye umenya n'ibyo mwirinda siko bimeze André et Claudine ariko icya mbere n'icya kindi ni ugufatanya gutangira gutunga urugo ibyo bizafasha kubana ni ugufata igihe cyo kuganira buri wese no kuba responsable mu rugo rwe kirafasha ni ugukundana gusa impamvu muzirinda zishobora gutuma habaho gatanya ni izi zikurikira iya mbere ni igihano cy'icyaha gisebeje cyane hari abagabo bagira imico mibi ushobora kugira atya agafata umwana ufite imyaka 8, 9, 10 ukamufata ku ngufu usibye no kuba ari n'igisebo c'est une infraction pénale n'icyajyanwa n'amategeko kuko ni viol ariko ni biranasebeje kubona umuntu w'umugabo ugira gutyo ugafata umwana w'imyaka 8 ugasamba icyo gihe urukiko ruraguhana ariko n'umugore ashatse yasaba ubutane bakabuga tufite abantu bica abandi amateka y'igihugu cyacu turayazi jenoside yabayemo abantu barafashe bica abandi kwica umuntu ni icyaha gihanwa n'amategeko ariko ni n'igisebo kwicana nk'umwe
mwashakanye ishuti umuntu ushase bajya muri cyo gusabutana kabuguha kuko iri numwe ni umwe mu rugero rw'igihano cy'icyaha ariko kinasebeje ikirumvikanye neza dufite abagore bagira batya cyangwa bakobwa bagira batya bagakuramo inda swat kubera ko atari uyu mugabo bati agiye kuza yari mutumwa bw'akazi kandi duherukana kera yamenya ko umugabo azabimenya bikaba ikibazo akigira inama mbi yo gukuramo yana akica wa mwana c'est l'infanticide cyo gihe umugabo atabashe kubyihangana akabona iyo umugore yabibazwa ni igihano cy'icya gisubije cyane n'impamvu yatuma ujya mu rukiko gusaba ubutane muzirinde gukora ayo mahano muzagire gute muzayirinde impamvu ya kabiri ni ubusambanyi nayo ni impamvu ishobora gutuma mujya mu rukiko mugasaba ubutane bakabona ubusambanyi ni igihe umugabo yakoze raporo sexuelle n'umugore utaruwe cyangwa igihe umugore yakoze imibonano mpuzabitsina n'umugabo utaruwe ukamufata en flagrant délit ukamufatira mu cyuho cyumfatiye mu cyo akora icyo cyaha utabashe kumwihanganira no kumubabarira ushobora kujya mu rukiko ugasaba ubutane bakabubaha uzabyirinde siko bimeze uzagire mute uzabyirinde ushobora kuvuga ati njyewe ndakora ayo mafuti ku buryo umugore wanjye atazamfata cyangwa umugabo atazamfata ushobora kugera gutyo ugacika ugatera inda byaratworoheye igihugu cyacu giteye imbere sigaho dupimirwa ADN mu Rwanda urangiva neza uguye muri icyo cyaha ukabyara umwana ku ruhande urukiko rukemeza ko uwo mwana wamubyaranye n'umugabo runaka cyangwa n'umugore runaka nacyo ni fact ni ikimenyetso kigaragara ko aciye umugore wawe inyuma atabashe kubyihanganira yajya mu rukiko gusaba ubutane akamubaha muzirinde ubusambanyi kandi Imana izabibafashe nayo ni impamvu ishobora gutuma ujya mu rukiko gusaba ubutane bakamubaha impamvu ya gatatu ni uguze uwo mwashakanye ku nkeke utashe waruhaze cyangwa uri umunyamujinya ugira inzika ntawe uvuga mu rugo rwawe iyo umwana avuze urakubita mama we yavuga we ugakubita nindi uri mutari kubera ko yarwaye seladamu nindi wagiye ku kazi yashatse za rinete za fime kubera ibipfunsi bamuteye mu maso ni umudamu hari n'abagore muri iki gihe batoroshye bibishegabo basigaye bakubita abagabo barakubitwa bakinumira mugano wa runi bagaceceka hari n'abagore bakubita abagabo uranyumva neza ikintu cyo guza uwo mwashakanye ku nkeke muzakirinde kuko nayo ni imwe mu mpamvu ishobora gutuma urengana ashobora kujya muri cyo ugasaba ubutane bakabubaha siko bimeze kandi kugira ngo usabe ubutane si uko izo mpamvu zose zuzura ni imwe muri zo impamvu ya kane ni ukwanga gutanga ibitunga urugo ufite ubushobozi ufite udakora cyangwa uracuruza cyangwa ufite ubundi buryo ubonamo amafaranga mu buryo butanyuranyije n'amategeko ariko amafaranga ugiye uyajyana hanze ku nshoreke cyangwa uyajyanye iwanyu ukanga gufatanya n'umugabo cyangwa n'umugore gutanga ibitunga urugo za nshingano zo gutanga ibitunga urugo ryategeko warangije kuryica iyo hajemo iyo mpamvu rero uwo mwashakanye ushobora kujya gusaba ubutane mu rukiko bakaboba impamvu ya gatanu ni ukumara igihe cy'amezi 12 mutabana ku bushake bwanyu mwarakimbiranye umugore arahukana cyangwa ntimunarwana ariko wabonye ko ushobora gucikwa rimwe ugakubita umugore ukaba wamukomeretsa ukagenda bakagufunga hari aho ugafata icyemezo cyo kwisohokera bakagenda bakajya gucumbika ahandi hantu akajya amenya abana be muri ubwo buryo iyo mugeze amezi 12 mutabana ku bushake bwanyu haravutse mu makimbirane urengana ashobora kujya muri kigo gusaba ubutane bakamubaha birabasaba kubana mu mahoro birasaba kubana mu rukundo
muranyumva neza hari abandi bantu cyane cyane biba ku bantu bajijutse banize hari igihe babyara n'abana ariko nyuma bakaza kugira n'ibibazo bashakanye bakavuga atari kugira ngo dutandukane umwe agiye n'undi agende hari abafata icyemezo cyo kubana mu rugo no hanze batanabizi umwe akajya ku kazi undi akajya ku kazi bakanayisha bagasangira cyangwa ntibasangire ariko bajya kuryama umwe akajya mu cyumba cye undi akajya mu cyumba bakaba muri ubwo buzima bakaba muri ubwo buzima ku nyungu z'abana babo kugira ngo abana babo batazagira ibibazo séparation des faits ibyo muzabyirinde rwose umugabo agomba kubana n'umugore we mu cyumba kimwe mu ishuka rimwe cyo kirumvikanye neza izo mpamvu zose muzazirinde nizo zishobora gutuma mujya mu rukiko bakabaha ubutane bakabaha iyo utanze ikirego uva ku mugore we waguhohotera cyangwa umugabo waguhohotera cyangwa guca inyuma cyangwa atangiye bitunga urugo urukiko ruguha ubutane ku buryo bwihuse ubundi ubutane kera bwabonekaga nyuma y'imyaka itatu batanze ikirego ariko kubera ko haje imico yo kwicana n'ibindi barabyihutisha izo manza zirihutishwa cyane kubera umutekano wabo izo mpamvu muzazirinde birumvikanye neza itegeko riha ububasha umushinjacyaha n'undi muntu wese ubifitemo inyungu gutambamira ishingirwa itambamira ry'ishingirwa riba ryari riba mbere y'ishingirwa cyangwa igihe cy'ishingirwa niyo mpamvu mbaza abari hano ntaho ndereye Andre na Tuyisenge Claudine nta miziro bafite tubashyingire nimubivuge ntabwo Claudine ari mubyara wa Tuyisenge cyangwa bari mwene se wabo ko mutansubiza ntabwo niyo mpamvu hano mu bitabo hazamo abahamya iyo hajemo amakosa turabibazwa ariko namwe murabibazwa nagira ngo hano hepfo iwanyu hari umugabo washatse undi mugore kandi hari uwo basezeranye mbere iyo dosiye kuriya abantu benshi kandi barenga iyo hari iyo miziro murayivuga niyo mpamvu itegeko riteganya ko tugomba gusezeranya abantu hashize iminsi 20 tubasezeranya ku munsi 21 twarabaranze hariya ni ukugira ngo ufite inyungu azatambamira ishingiro birumvikanye neza aba bantu nta miziro bafite tubashyingire ngaho nimubyemeze mukoma mu mashyi ndagira ngo dutangira twababwire ko amasezerano y'ishingirwa ari amasezerano umuntu asinya ku bushake bwe nta gahato n'akamwe kare contrat consensuel musanzwe muri abaseribateri je sepa cyangwa mu bana ariko nta sezerano mwari mufitanye ingiro ku bana buri wese yari afite uburenganzira bwo gushaka undi mugore cyangwa undi muntu none mugiye gusezerana nk'umugabo muzabana n'umugore wawe muremera tubashinge ntaho ndi uremera ko tugusezeranya na Claudine Tuyisenge urabyemera Claudine uremera ko tugusezeranya na ntaho ndereye Andre kugira ngo kubere umugabo muzabana ubuziraherezo urabyemera piga amakofi Andre uraza n'umugore wawe ubu mutatubenya nako ukazamura akaboko k'indyo ndabiri hano n'itegeko ndabiri hano n'itegeko buri kuvuga ibyakabaye
Indahiro y'abashyingirwa Njyewe nahondereye André maze kumva icy'amategeko ategeka abashyingiranwe nemeye nta gahato ko we Tuyisenge Claudine umbere umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya Tuyisenge Claudine maze kumva icy'amategeko y'u Rwanda dusaba nemeye nta gahato ko wowe na André njyewe Tuyisenge Claudine maze kumva icy'amategeko ategeka abashakanye nta gahato abashyingiranywe nta gahato nemeye nta gahato ko na André ko wowe na André mbere umugabo tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije icy'amategeko y'u Rwanda adusaba abiteganya irangije nduwayo umwanditsi w'irangamimerere w'umurenge wa Rutare maze kumva amasezerano ntaho ndi André na Tuyisenge Claudine bagiranye imbere yanjye mu ruhame rwa benshi nshingiye kandi kubasha mpabwa n'itegeko nemeje ko kuva ubu ntaho ndere ya André na Tuyisenge Claudine bashingira nk'uko amategeko abiteganya
Sangire murakoze cyane. Aha reka tubasuhuze mweshuti rero mudukurikiye. Aha ngaha ni umunsi mwiza turi kumwe n'abageni nkuko mubibona kandi akaba ari umukozi w'Imana Andre. Uyu munsi yaciye mu rukiko ari kumwe n'umugeni we mwiza cyane ariko ubarebye imbere gutandukanya uri buryo n'uri bumoso ibyo ngiye byaraza kubitubwira ariko turagira ngo uyu munsi batugaragarize ibyishimo bafite reka dusabe n'ubundi umukozi w'Imana Andre adusuhuze nibwire n'abakurikiye irembo ryera zaburishya ndetse n'abandi kugira ngo atubwire umunsi mukuru w'ibyishimo byawe murakoze cyane ni byiza ko
ibintu byose bihabwa agaciro kabyo kandi bikanishimwa mu rwego rumwe ariko dushimiye Imana mbere na mbere niyo itugenga kandi itubashisha amen idukore ibintu bidasanzwe ngira ngo abantu barabizi ko ubukwe ni ikintu cyagikomeye ariko iyi Imana ishoboje umuntu agatangira kimwe akagera ku kindi aba ari ibintu bidasanzwe hanyuma ndashimira abantu badukurikirana badufasha rya no hino ya irembo ryera ndetse n'ibindi binyamakuru niba ari ibintu byiza cyane dushima dushimira aba bantu hanyuma warumbajije ngo bira no biteye urujijo ibintu bibaye byari bititegerejwe n'abantu benshi cyane ariko nanone birasa n'abantu barasa n'abantu batunguwe barabona abantu bameze nk'abashinwa kandi basa umwe buryo umugeretse ko yaje yabyambare bano bantu bavindimwe bavukira n'umunsi umwe umwe ni gakuru ndi ni gato ndumva ni impanga cyangwa ni amahasa mu kirundi yego niba hari ikintu kinejeje yego ni ugushaka imwe mu mpanga uzajya watandukanye ute none biroroshye cyane baravuze ngo ni inyana ngo imenyera nyina mu mwijima niyo naba nk'abakaba ariko nasobanukirwa hanyuma uyu rero niwe witwa Tuyisenge Claudine yego uyu akitwa Claudette Tuyishime bose ni bene mugabo umwe yare mbo uyu munsi ni iki cyagushimishije kurenza ibindi bo nashimishijwe n'ibintu byinshi bitandukanye natunguwe n'abantu nari nzi ko tutaherukanaga kandi ikindi cyanejeje ni uko ngiyewe nasezeraniye aho mvuka ngiyewe narabitekereje ndavuga ngo inkomoko y'umuntu irahenda cyane ko iwacu hari amateka atandukanye turimo no kuhakorera umushinga wo gushaka kuhajyana ubukerarugendo bujyanye n'imisezero y'abami kariya gace n'inyaburanga kwa Rwabugiri intwari yacu y'u Rwanda aho bita mu bitwa bya munanira twavuga byinshi hari ahantu tuzafatira umwanya ariko ngira ngo ba Faida na ba Kanyandeko bashobora kugira icyo bahavuga ariko byanejeje kuba nongeye gusubira ku ivuko kandi nkahizihiriza ibirori byiza byo kunguka undi muntu nari nkeneye mu buzima bwanjye reka nawe umuhe mikoro hanyuma nawe agira icyo atubwira natubwire n'amazina twumve n'ijwi ryo mu by'ukuri abakunzi bazaburishya abakunzi b'irembo ryera bose bavuga bati twumve turashaka kumva ijwi ry'umuntu umuhanuzi yarambagije twumve agira amagambo makeya nagusubiza make uri buze kubyakira ariko nta nubwo ashobora gufata ijambo ntari muhaye subiza aba bavandimwe barakubajije ngo unejejwe n'ikintu iki kikuri ku mutima mwegereza mikoro rwose ngo ni iki kikuri ku mutima ndanezerewe cyane nejejwe n'uyu munsi Imana yaduhaye murakoze iyo biba ngombwa mba muhaye amashyi nuko mfashe mikoro ariko iruhande rwe hari undi basa rwose yamwegereye kandi aramukurikirana kuva mu gitondo reka we ibyo byose byamurenze n'ubusanzwe ahorana ibitwenge bya buri mwanya anibwira abantu badukurikiye ku isi yose ku migabane yombi ababwira amazina ye hanyuma ubundi tumubaze ikintu cyamushimishije mu buzima nuko yabitekerezaga n'igihe yashakaga mbere y'uko uyu nguyu ashaka uko amasengesho wasigaye usenga nitwa Tishime Claudette nanjye nejejwe no kuba muri uyu mwanya nejejwe n'intambwe Imana iteje umuvandimwe wanjye karabisengeye none igihe cyari iki Imana ishimwe amen murakoze cyane nk'umuntu nyoko yari kuzana n'umudamu wenda ntago yaje ariko ubutanda ibi bintu nibye umwe mu bantu Imana yahaye yerekwa kandi akaribyaza umusaruro ubutumwa bwiza ahagurukiye ngo avuge Imana imutere inkunga kurusha hanyuma rero nawe ndagushimira kintu nagukundiye cyane ni ukugira gahunda ugereranyije n'ukuntu ugerageza kwita ku bintu byanyeretse kuri umuntu w'umuprofesiyoneri uri umunyamwuga Imana iguhe umugisha ikibazo cya nyuma rero ku badukurikiye bari kwibaza ese ubukwe ni ryari ese kugufasha gutera inkunga mu bukwe ko urabizi nta wigira kuri byose mu bukwe byagenda gute bo urakoze cyane
icya mbere ndacyashimira aba bantu inshuti zacu abakunzi abafatanyabikorwa twarabanye n'ubuzamomo ziba zirimo kuntungura sinzo bakora nimero zanjye abenshi bakanyibwira ngira ngo ari n'umuntu waduhaye inkunga yavuye hanze abo bantu turabashimiye mbere iby'umwihariko hanyuma icyo twavuga ubukwe nibwo bugiye kuba ngira ngo ubushize turimo kukwerekanwa twavuze ko ubukwe bugomba kuba mu byiciro ko buri birori bizajya bigira umwanya wabyo ngira ngo twabanje kwerekanwa dukurikizaho ubu dukurikijeho siviri mu murenge ubu icyo tugiye gukurikizaho rero ni dote buri bukwe buzajya bubera igihe cyabo tuzagerageza no kubibabwira hakiri kare abantu bitegure ubu twagize abantu wenda batari benshi nubwo babaye benshi mu rugero ariko bizaba akarusho tuzabamenyesha hanyuma rero na mariage Rorigier tuzayibabwira ariko mbabwire yuko mbivanye ku mutima turabashimiye kandi Imana igihora ibaha umugisha mwinshi utagabanyije Shalom ngira ngo twasoza cyo kura wenda ni ngombwa ko inimero zacu munazizi bazazisanga aha tuzazishyiraho murakoze yesa guha umugisha
Zula ramo yo zama futare dokumentra ninde saita chika ki agata kari ngira ngo bagira ndabumvikana gufata neza urugo rwabo buri wese kugumana uburenganzira bwo kwikenuza umutungo we bwite no gucunga neza ubundi on appelle ça régime de la séparation des biens n'amasezerano umugabo aba afite uburenganzira ku mutungo we bwite niko itegeko ribyita n'umugore même chose aya masezerano akunze gukorana cyane abantu bateye imbere afite imitungo ku mpande zombi